umugore ahagaze hariya bamuha ijambo ati giye mucamanza ubureba ndashaka kwigira mu ijuru ati niyo mpamvu nihanye ngasaba uyu mugabo mureba imbabazi uriya mureba wicaye hariya ni igisambo gye na twahemukiye uyu mugabo tumwaka urusengero ubwo inzu ye mbera byombi neza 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 arabishinda ariko kubera ko nari mbizi ariko imana itera amapfa itera naho bahahira uzi ikintu imana yari yarakoze yamuteye kugira ngo dutano ahamagara yari yarabanje guhamagara abantu ngo ndashaka gutandukana n'uyu mugabo ndavuga inange ndabyemera turagenda urwo rubanza ruba divorce yarabaye urwo rubanza ruba hariha undi muntu twaburanye nawe amuhama kuko yarazi ko tutumvika aragenda mubera umutangabuhamya ndongera ndabatsindana narwo ubwo icyo kimenyetso mba nacyohereje mu rukiko mfata ibimenyetso byose urubanza rwashojwe rwa divorce fata rwa rundi rwashojwe rwaho yagiye kunshinja nabwo banyangirije akajya kumutangabuhamya fata inzandiko yari yaranditse zose ndazerekana indoro y'umuntu tukibanya uko twaburanaga tugifatanije ariko tukimara gutandukana nakirijwe mu itorero rya DPR hanyuma mbumubwiriza butumwa nayoboye amatorero muri ADPR 9/2005 dushinga itorero ryitwa Bethesda riyoborwa na Pasteur Rugamba Robert hariya ku Gisozi hanyuma nabanaga na Pasteur Kayitare Jean Baptiste ngira ngo muramuzi niwe twakoranaga ageze aho atandukana nawe batandukanye rero bagabana amatorero rimwe Kayitare yishakira izina aryita Jerusalem Temple itorero ryitwa Jerusalem Temple ariko muri uko gutandukana byari muri 2011 nibwo twari dufite umuntu we nige wabanje kumenyana nawe yari umukire singenda mvuga byose kuko hari aho umuntu yaba atunze urutoki hanyuma uwo muntu yari afite amafaranga afite akazi ahantu afite kampani akuriye abona amafaranga menshi tuba inshuti mushyikiriza Kayitare Kayitare amubwira abaza Kayitare ati icyifuzo wumva inkunga nagutera ni iyihe nari mfite urusengero rwari ruri nari naratanze ikibanza ho kubaka urusengero ariko mpabaha mbabwiye ngo nibabone amafaranga bazanyishyura aho bazatushyiraho n'igiciro aje rero Kayitare amusaba yuko yabanza kunyishyura cya kibanza kugira ngo twubake inyubako igezweho ubutaka ari ubw'itorero dukorana amasezerano yuko ngurishije itorero asinyira sheke ya 2,270,000 ariko twari twumvikanye 3 andara ya nyima by'igitugu yaransuzuguraga yarandebaga n'umuntu unanutse cyane ntarengeje ibiro 49 rwose akaba umuntu ugira kompleksi y'ukuntu angana icyo gihe ubwo nari mbyibushye twaba turi mu materana kandi atarigezaho n'umupasitori atarigezaho n'umuririmbyi ariko burya amafaranga aravuga arategeka aje mu itorero afata imyanya ya mbere akatuyobora kandi ari umuterankunga rwose ntajwi nta no guhumiriza no gusenga yajyaga nsetsa ngo iyo agiye ahantu bagavuga ngo basenge ngo iminota cyangwa isaha ngo arahumiriza ngo akumva yarambiwe yareba agasanga n'umunota ntiwarangiye ubwo urumva uwo muntu Bibiliya iravuga ngo amakuba n'ibyago birushaho kugwira iyo badafite umumaro bashyizwe hejuru mu bantu ngo hategetse umwami w'umunyamwaga igihugu gicura umuborogo nuko itorero ryacu ryacuze umuborogo ryari rifite twigishaga kuri radiyo imana idukoresha imirimo n'ibitangaza abarwayi bakira yinjiye mu gihe twari dufite ububyutse kuri iryo torero dufite abakristo barenga 1,100 mu cyaro iyo batahaga igice cy'iburasirazuba n'abavaga Tanzania n'aha mu Rwanda henshi barazaga bagakira kandi pasitara bizi
ko abantu barazaga bo bose barazaga basanga bajyana mu butayu harabaza abakire b'ikigali basazaga kureba umuntu w'umunyabutayu ari we yewe bakaza nkabajyana muri hahandi yababwiraga ruhina mavi kandi bagataha basubijwe rwose hanyuma rero yaje muri uwo muriro umeze utyo akihagera itorero abararifashe najya njya kwigisha rimwe na rimwe akabanza akaba ari bumpa gahunda yuko ndi bwigishe reba umuntu nacya namara kwigisha agahaguruka kabisenye nuko aka tukajya gukora amasengesho abagore abari bananutse barabyibushye mu itorero ryacu kubera ibiryo n'amafi yabahaga akamara iminsi mirongo itatu badataha abagore benshi barashenye kubera icyo kintu aragenda Kristo ava mu bakristo aba ari usigara aba ari we neza neza abantu bakaza gusenga reba abagore bo mu cyaro bifitiye inzara kubashyira mu cyumba cy'amasengesho ninjoro bakabazanira amabido y'amata n'amafi yuzuye indobo n'ibirayi bakarya abagore barahabyibuhira maze twebwe abapasiteri twababatije dusigara turi nk'ibirere imbere yabo baraduhinduka nimubona mvuga ngo si umwanzi buriya uzi ko umukristo aguhinduka yarakwaturiye umubikiye ibanga akaguhinduka wewe uri umushumba ntiwarimene ugakomeza ugasenyagurika uwo wabikiye ibanga uwo wirukanyemo abadayimoni akaguhinduka akagutuka ugasigara ureba utya imyaka itatu yarashize ari muri torero ryacu akajya ambwira ngo iyo nkureba ngo ngiye ngo hari igihe nkureba nareba ibitama byawe nareba n'uruda rwawe ngo nkabona umeze nk'ikigoryi abwirage uwo muterankunga ngo abona ngo meze njunjamye meze nk'ikigoryi ngo ariko nahaguruka mbwiriza akumva mfite ijambo ngo ariko iyo yandeba abona ndi ikigoryi ngo ubona utari ikigoryi ntindicyo ubona ugira ubwenge nta bwenge ngira ngo ariko abantu bakubera ko nari imuzi intambara ze ubona ugira ubwenge ntabwo ngira ngo bakambwira ngo uzi ubwenge ntabwo ngira baba bakunteranya nuko tubana dutyo igihe kije kugera asaba yuko itorero ribarira muryoshye ariko nibyo nababwiraga akajya akunda guserereza abapasitori ngo abapasiteri ngo babyibushywa n'amaturo ngo bagira ibidaga uko avuze yabivuga nkagenda ngahishurirwa nibwo rero namubwiye ntariko nubwo userereza abapasitori imana yampishuriye ikiraro cy'inka z'inzungu n'inyarwanda ugicamo kabiri mbona izi nzungu urazijyanye zose nti kandi mbona aho wagiye ukingiranye isake ati byose bisobanura iki nti uzayobora itorero uciye mu rindi kandi aho uzajya ntuzemera ubuhanuzi niko gukingirana ya sake isobanura ubuhanuzi noneho turongera turasenga ndamubwira intariko imana yambwiye ngo wubake inzu ureke ibikorwa bya bindi wavuga byo kugura ibyuma no gukodesha akora ibintu anyanyagiza amafaranga imana yambwiye yuko aka kazi kagiye kuzahagarara ugakena nanjye ugasigara unsapa arangije arambwira ngo ubwo ngo ni amarangamutima ngo ni uko turi inshuti ngo ntabwo yakena ntisawa ndicecekere ntubwo wenda wasanga nibeshye ndicecekere ugiye akazi gatangiye kugenda nabi umugore aramubwira ati kandi wasuzuguye ubuhanuzi bwa kabanda none dore muhamagara arampamagara ati harya imana yabikubwiye ngo iki mbimusubiramo ati se ko akazi gatangiye kugenda nabi nakora iki ntiyewe ndaza turasenga tugisenga mu ruganda burya abahanuzi bo guhanura babyita kuragura n'ubundi wa mugani mu mwuka nuko ndamubwira intu urabizi nimbonye aho ukorera ntabwo nshaka kuhavuga mbonye hazamutse mu kazi kawe hazamutsemo urusenda
ati bisobanura iki ni ibirura n'ibisharira akazugiye kukabura ati dusengere n'imiryango ibyifuzo tujye ngihumiriza inti nyamuneka uyagiye kwambariro iroze ntu yagiye guhinduka ukundi uwo sinshaka kumuvuga nti kandi kimenyetso abakozi bawe uyu munsi barazana ifi nini cyane yitwa karupa saa cyenda baba barayizanye ati mba mimenye ko hariho ubuhanuzi dukomeza kubana gutyo mu itorero bigeze ko akazi karahagarara gahagaze atangira kugira amakenga niko kwinjira mu itorero neza noneho yinjira mu itorero nawe yiga kuvuga ubutumwa atarabizi najya mbwiriza akabyandika yabwiriza uko abivuze abakristo buriya abakristo ni indyarya bakamubwira nawe batangira kumwita mushumba watubwirije neza kandi nawe mbega yumva ko nababwira sibwo atugaranye bukeye imana irambwira ngo jya gusenga amasengesho y'iminsi 21 nako amasengesho yarampamuye noneho ndavuga imana ubu nsubije mu masengesho nari ndangije andi maremare inzarira nshaka kurya inzarira aryana buriya nimubona abantu batinya gusenga pasiteri buriya ntugire ngo ni ikindi baravuga ngo njye si impano yanjye gusenga si impano ahubwo ni ukwihara ibifu byose ni kimwe biryana kimwe inzara iryana kimwe nibikunanira rero uzamenya ngo yewe byananiye ariko ntabwo ari impano mu mpano 9 nta y'amasengesho abamo ndagenda ndavuga intari ko nshobora kwanga kujya kuyasenga nkazayapfamo ndabizi njyewe nubwo ngenda wenda ndagenda ndayasenga ngeze mu masengesho nyarimo imana ikajya imishurira nshwana nawe nkakanguka mpumeka mfite impumu nyinshi ndavuga imana uzandinde kurwana n'uyu muntu ndamuzi sinarwana n'umunyamafaranga abakristo bose yarabifatiye urusengero arabategeka kuvuza ibiyiko kuzana amadebe bakayazana yaciye gutura mu rusengero abatura ngo bajye bazinduka bature saa 2 abakererewe ntibakazane ayo maturo yabo ntayakeneye arababuza ayo batuye akayafata akayihera abakirisitu naharimo kubigarurira arangaranga anshyira ku gipimo kandi sinava mu murimo w'imana sinahunga akantuka nkaceceka kugeza igihe umugore yajyaga amubwira ngo kandi kabandu za muzika nta kintu aba yakubwiye uramusenya mu bakirisitu ngaceceka akajya ambwira ngo nampamagara kuri telefone murusha imyaka hafi 20 murusha ibiro ninjye wamusengeye akizwa ariko kubera amafaranga akambwira ngo nampamagara akambura ngo nkunda kuryama ngo bamubwiye ko nkunda kuryama ngo azaza mfate amatwi mu buriri ankuremo amatwi azaza afate amatwi antware akajya antegeka ntabwo nabasha kuvuga ibintu byose akantegeka kumwitaba mbese urabona mu bushinjacyaha iyo bagufunguye umushinjacyaha gutegeka kujya witaba kugeza igihe idosiye bazayishyingurira burundu nanjye akajya ntegeka kumwitaba buri wenda buri gitondo nuko ibyo ako gacaho ntabwo ibintu byose nabivuga ngo mbirangize bukeye ngiwe mu gitondo nitabye kirazira kumpamagara kuri telefone akambura intambara ikarota kandi mu buzima ntabwo nkunda umuntu umbwira nabi mu buzima ntabwo nkunda inabi nkunda amahoro abo tubana barabizi abakristo bajya bambwira ngo pasite ngo uratwigisha ngo urihangana kandi nanjye ndabizi kwihangana ubundi nta muntu wananira kubana nawe kandi nawe naramushoboye noneho mu gitondo ndamubwira intari ko nagize inzozi ntinarose ngo utwaye ku igare naho itorero ryamaze kuba ryiza araribona naho arashaka kuritwirukanamo abakristo baramwiyumvamo nawe yamaze kubibona yamaze kubafatisha arangiza akajya ambaza akareba umuperezida wa korari uciriritse ngo ubu iri torero n'uwariha runaka ntiyariyobora itorero rimeze neza ntawe utariyobora ni urwijyana nibwo mpangiye imitasiyo ampa imitasiyo da ampa imitasiyo
anyohereza kurindi torero ndi umushumba aranya kayitaru bwo yabaga hariya karurumo ariko ndamubwira inti rero nagize inzozi ati zimeze ziti ninarose ngutwaye ku igare ugeze imbere urambwira ngo niwe uzi kuri twa rugo yaratarama mitasiyo ariko nicyo ryasobanura urambwira ngo niwe uzi kuri twa runkuraho noneho uri twaye tugeze imbere mbonuguye mu ruzi rw'ikizima nturwo ruzi nanjye ndugwamo ndarwoga ntingarutse nsanga umugabo mwambaye kimwe arimo kugukurura ingofero arimo kukubwira ngo uremera ngo ndemera uzongera ngo sinzongera ni ku buryo yari yakugaraguje agati ati se zisobanura iki ni intambara zigiye kuvuka muri iri torero hepfo hano kuko twari ruguru nti hepfo muri iri torero zizagukubita hasi zigutsinde zikore no kugakiza kawe niyiyo ngofero kandi uzatsindwa n'umugabo mwambaye kimwe musa muhuje icyubahiro ngiye nasobanuraga inzozi sinari nzi ko arijye bizabaho uwo arijye tuzahangana umugore we ahita ambwira ngo pasite ngo nanjye nsobanurire inzozi narose ngo narose ufite ikipe umupira w'amaguru irimo gukina n'indi kipe ngo iyawe irakinira atsinda ngo ngiye kubona mbona papa bebe umugore we amwitaga papa bebe ngo mbona aje yifata ku nda gutya aravuga ngo iyi kipe yakabanda ndaje nyisengerera kabyeri ngo yagiye kwisengerera byeri ufunze uri muri gereza ari kuri hejuru ngo uravuga ngo rega nta cyaha ngira ndavamo ngo mbona barakujyanye bakugeje imbere y'umushinjacyaha arakubwira ngo itahire nta cyaha ufite ngiye kumva numva undi mugabo w'umudirekiteri wayoboraga ikigo cya segonderi arampamagaye nicaye aho ntabwo ari undi munsi nicaye aho arampamagaye ngo pasite uzi ko narose bakujyana mu rukiko ngo bakugeze imbere y'umucamanza ngo kwamuba ngo baguhimbiye ibinyoma ngo ukamubwira ngo njye gufungwa ngo mfungwe se ngo arakubwira ngo itahire nta cyaha ugira ku bukeye ndagaruka ndamubwira inzozi narose mu buzima bwanjye n'ubundi banyita karose kuva kera inzozi ni narose mbwirwa ngo ndagutsinze impande zose imbere n'inyuma hasi no hejuru impande zose ngo ndagutsinze mpabwa amagambo yo muri Yesaya 57:7 umwami imana azantabara niba hari imanza ufite usimbize naho warabitekereza we ibyo mubwira arabyumva arambwira ngo uzansindisha gukiranuka kwawe nuko yansubije ntibyatinze arambwira ati ndashaka kugira ngo iri torero Kayitare dore itorero karuruma ririmo kumunanira kandi azaza atwirukane none turihindura izina tumwirukane banabyumvije rwa rero bibiliya iravuga ngo utega umutego ikiguruka kiwureba aba yigiza nkana buriya nicyo nkundira umwuka wera buriya umuntu iyo mugendana umwuka wera yaramuguhishuriye wowe akubwira ibyo uzi mu mwuka ushobora kugendana n'umuntu wowe uzi imana yarakubwiye turiya si umuntu ni inkende nubwo umureba yambaye uruhu rw'umuntu ariko ni inkende ariko watabizi wowe ukaba umuzi imana yari ifite rero ibyo yambwiye birenze ibyo ntibyatinze ndabyanga mpamagara Kayitare ntitorero bari gutwaye byarangiye ariko ntuzavuge ko dufatanije kumvugana nawe araza bukeye rero aramuhamagara aransaba ati wampinduriye amasezerano kari igihe waguze ikibanza nkaguha amafaranga ukandika amasezerano kari igihe wakiguze ariko njya mbwira abantu ntimukanga injajwe hakaba hari umuntu w'injajwe yarimeneye nanjye ararimenera noneho menye yuko buriya njya mbwira abakristo cyangwa abantu nimwe injajwe ndazikunda burya mu itorero habamo abantu b'injajwe ntimukabanga burya bajyana amakuru nk'ikiyoni bajyana amakuru rimwe na rimwe akamenyekana noneho hakabaho uw'imana burya imana ishobora gukoresha injajwa zo muri sosiyete igatuma bamwe bakira uyanjajwa rero yarabivuze ibivuze ndabimenya menya wa mugambi ampamagaye ndamubwira nti amasezerano ntayo mfite afite Kayitare hanyuma nibwo yahamagaye Kayitare arabashuka ngo tumukorere amasezerano mw'abantu twicaye kuva 12:00 kugera 8:00 z'ijoro aradushuka tumukorere amasezerano avuga ngo niwe waguze ubutaka ntiwumva ko twari nari narakoze amasezerano avuga yuko nari ubutaka nakoze amasezerano n'itorero ko ariryo ngurishije barambwira ngo noneho arashaka ngo ahakure inkunga ko nawe azajya agira icyo yerekana icyo yakoresheje inkunga ndabongorera nti nyamara arashaka kubahinduka akabareka
Kayitare aravuga ngo jyewe ndabisinya ngo wenda masinya ijana ngo ariko waguriraga itorero ati nta kibazo ndavuga intege simbisinya baravuga bati turandi ntikereka mubanze muzane ya masezerano yose twakoze tuyace ejo mutazandega ko nagurishije kabiri uziko ari cyo baje kundeganya barambwiye ariko bandika muri ya nyandiko yuko nagurishije ubutaka kuri za tariki zigiye twagurishaga twakoraga amasezerano ya mbere tukora amasezerano yuko nago ari we waguraga ariko agurira itorero Jerusalem tembo aya masezerano twandika katesheje agaciro aya yabanjirije ayabonye aratubwira ngo niki nashakaga bavuka yanjye yambwiye ko nzazana icyo ikimenyetso cyerekana uruhare rwo kuri ubwo butaka ubwo ahita ageze mu rugo atwandikira ibaruwa yandikira Kayitare aramwandikira ngo ntiwemerewe ngo ubutaka nari naraguriye itorero nkaba nari ntarabubaha sinkibubahaye ntiwemerewe gukandagira kuri ubwo butaka byaba no kuza kuhavugira ubutumwa amenyesha polisi amenyesha umurenge kandi ubwo abakristo bose twagiye ubwo abapastoro ntacyo bavuze abakristo bose hari ibiti twari yari yarakoze amadarapo yanditseho amagambo ya bibiliya twasanze urusengero barukinze tugiye gusenga na Kayitare n'abandi bapastori dusanga niwe n'abakristo bose biteguye kutuvutagura bya bibantu ba bakirisitu twasengeye twabatije ntawe yabatije ntawe yasengeye ariko yabakoreye ubukwe yarabasuye yabakoreye imirimo duhamagara polisi duhamagara gitifu nawe ahageze yigirira ubwoba kuko uwo muntu yaratinywaga komandagira ubwoba aragenda urusengero baruha abakirisitu basiga batubwiye bati ubwo abakirisitu abaribo basigaye baruyoboye mu rwego rw'umutekano mwebwe mube muhagaze Kayitare rero buriya nubwo atabona ariko ni indwanyi we ntacyo atinya turagenda tujya mu murenge baratwunga Kayitare urusengero baruhaye abakirisitu Kayitare ati ndajuriye tugenda tujya mu karere meya niwe waduhesheje urusengero amutegeka kava mu rusengero ariko ubwo nabwo byaciye ahandi hantu noneho mu gitondo araza arasezera tugira ngo intambara zirarangiye aho nibwo zitangiye aragiye abwiye abapolisi barafashe baramfunga namanutse nambaye kostimu ngo nditabye bamfunga n'amakostime baramfunga ndibuka dijipo yarambwiye ngo naje ari wowe nje gufunga nari nazanye n'umwavoka avoka wanjye barashwana ariko baramfunga muri gereza ngezemo Imana inkoreshamo mpanurira abantu aba imfungwa zikagenda zikemera ibyaha ngiye kubona mbona umushinjacyaha araje arambwira ati pasiteri uraha urimo kunyorohereza akazi ari hehe ati zana nawe amadosiye yawe n'ibimenyetso ufite ndagenda ndabimubwira ko urumva baramubwiraga bati twe turakubwiza ukuri twakijijwe hari umupasiteri watubwirije twakijwe yaduhanuriye yatubwiye ibizatubaho yatubwiye uko biri bugende none niko bigenze turemera ibyaha bakemera ibyaha umushinjacyaha naraje arantwaye arambaza ibyo ambaza arageje arambaza ngo none se ibyawe Imana yabikubwiyeho iki namubwira Imana yambwiye ko nzagarukira imbere yawe ntazafunga ngo ni uko yakubwiye ni ufata ibintu byawe witahe ndataha bwa bwibone bwa wa mugabo rero aragenda aravuga ngo arashaka guca agasuzuguro k'abamfunguye ya dosiye mu bushinjacyagira murabizi bamwe bayishyingura burundu ahita arega icyaha ubwo cyari inshinjabyaha cyari penali arega atisunze ubushinjacyaha ndibuka umucamanza twaburaniyeho bwa mbere umusekirite yarampamagaye twaburanye kuva saa tatu kugera saa cyenda ntanga ibimenyetso arambwira ngo pasi aranterefone arambwira ngo pasi waburanye neza ariko uzatsindwa ati umushinjacyaha umucamanza amanutse avuga ngo amafaranga y'umuswa nk'ariya urayarya yagera imbere ntazaharenge koko naratsinzwe umucamanza nkatira imyaka itatu yo gufungwa na miliyoni eshatu no gufunga n'umugore imyaka itatu twese bakadufunga mpita njurira njye ikibungo
namaze kujurira ngezeyo ndamutsinda arajurira agirwa amagana ndamutsinda maze kumutsinda araza anyishyura miliyoni n'igice bari bamuciye arongera atangira urubanza rw'undi bushya kuko rwari arwo yari penali ihetse civile ati civile ntiyaburamo araza abari yata aregera dutangira noneho kuburana imbonezamubano ubwo mwe mwumve noneho arazana n'abavoka nk'abane urumva aragenda n'imodoka niko yari yambwiye ati nzabazunguza nimurambirwa mumanika amaboko ndabizi ko nta n'ibimenyetso mfite ariko ntimuzabona abavoka ntimuzabona amafaranga bishyuye ariko imana mujye muyihorera yitwa imana uziko imana kumbwira ngo mutsinze impande zose noneho haba ari umugabo w'umwavoka nagiriye neza kwa kugira neza ngirira neza imiryango yabo ngiye kumva numva umwavoka wanjye nkagira umwavoka waburanaga ariko tubura amafaranga yo kumwishyura tugeze mu rukiko atangiye nawe gucika intege mbibwira umuntu naho ni wa mwavoka nagiriye neza iwabo arambwira ati nuko bimeze ati naje kuburanira ku buntu mbona umwavoka wundi witanga umburanira ku buntu ubwo tuza kugera naho n'umwavoka wanjye wundi bamugura ariko abavoka barabyanga buriya bijya bibaho turagenda ngo tugere mu rukiko ubwo mu rukiko rw'ibanza arongera aransinze nanone ndarangije asubiye ikibungo ndagenda mutsinze mu rukiko rwisumbuye agiye asubiye Rwamagana mu rukiko rukuru itegeko ntirimwemerera ahita abwira umugore we abari gugoboka aramurega amaze kumurega agobokesha jyewe n'itorero kugira ngo adutsindane turaburana ndaburana umugore afite abavoka babiri nawe afite abavoka babiri ngiye noneho ngezaho naho mbahamagara ntibaza kubera iki nta mafaranga mfite yesu ashimwe imana buriya imana yaravuze ndibuka turi ikibungo najuriye sinari menyereye icyo gihe iby'imanza nari ntarabura nagiye kuvuga mucamanza mbajije birananira hambaza n'iki cyatumye ujurira nanirwa kubivuga nari kufite ibimenyetso aranyihorera dutaha tuzi ko dutsinzwe nananiwe kuvuga ngeze mu rugo nijoro ndyamye sinziriye imana irambwira ngo kabanda mu nzozi umucamanza si imana ngo ni njye mana ngo kuko umucamanza ntareba mu mutima ngo ni njye mana ireba mu mutima ngo ariko umucamanza ntahareba ngo nusubirayo uzamubwire ukuri kose murumva imana rya jambo ngo nimugera mu rukiko ngo simwe muzavuga yesu ashimwe noneho nsubiyeyo yonga icyo yaravuze ngo iyo agiye mu nzu y'imana afite ijambo yakuye ku mana ngo azamuka yumva ari umujenerali ndagenda ngeze mu rukiko kuko nari nasabye urukiko yuko urwo rubanza rwasubirwamo kuko hari ibimenyetso byanjye batafashe umucamanza atafashe nandikira perezida w'urukiko barabinyemerera noneho subirayo mfite bya bimenyetso mfite n'ijambo nakuye ku mana ryo kubwiza umucamanza ukuri nk'uko umwuka wera yabimbwiye yapakiraga amakwasiteri ba bagore bose b'ibizungerezi bari barasohotse mu itorero ryacu bazi kuberwa beza koko bakicara aburana kandi akaba azi kuburana ariko uwo munsi pasito naraburanye abagore baravuga ngo naburanaga natanga ikimenyetso bakumva ibise birabafashe kandi batenda kubyara ngo bagafatwa n'ibise muri urwo rubanza reka mbabwire urwo rubanza kubera yuko urwa mbere bari barusomye natsinzwe rwo mu rukiko rw'ibanze bagiye kurusoma nambutse igoma kwa mushiki wanjye ntawe uzamfunga ndavuga urwa penali ariko ubwo nari nahunze ngeze ku Gisenyi ndarayo kuko nasanze umupaka bafunze ndara ahantu bigejeje nijoro nuzura umwuka wera nsinziriye ariko imana nuzura umwuka wera nsinziriye ndota basoma urubanza ndatsinda ariko ubwoba buranga ndambuka sinagaruka ndambuka ngezeyo bararusoma ngo ndatsinze ndagaruka
ubwo rero mu rukiko tugiye mu rukiko rukuru umugore nawe turaburanye umucamanza ati kabanda k'umugore wa runaka kurega yuko umutungo we ngo kandi ararega n'urusengero rwose ko araburana navuga yuko ari sale prevalente yubakaga atari urusengero ati ko bakurega kubwo umutungo nange ubwo nari maze kumenya kuburana noneho nta mucamanza ukintera ubwoba nta ukinkanga maze kumenya yuko usubiza umucamanza uko uko Imana yavuganye nange ndamubwira nti jyewe ntabwo twigeze dusezerana ivangamutungo niba ari umugabo we yaraye umutungo wo bashakanye nabirege umugabo we nguriye umucamanza arahindukira ngo none murarega iki kabanda mwareze umugabo wanyu urubanza rwa mbere twararuburanye turuburanye umucamanza tugwa n'abaduhata ibibazo kayita arageza turabizi wa mucamanza ndanakwihana ati ndakwihanye urimo no kuvuga yuko ndi n'igihumyi nta nabona aturana kubita ku meza ukadukanga ati kandi itegeko ingingo irengara bamugaye ivuga ko bagomba koroherezwa muri byose ubwo rero wishe itegeko ntabwo ugomba kutuburanisha umucamanza ati kabanda nawe uranyihanye nanjye ndakwihanye abaza abavoka bacu ati namwe muranyihanye natwe nabo bati turakwihanye ati ni mu byandika turabimwihana tumbyandika yuko tumwihanye ubu uzi ikintu ushimira uriya mugabo yaranyigishije buriya ubu ufite urubanza ejo bundi nakoreye umuntu umwanzuro w'urubanza umwavoka wurebye aravuga ngo uyu munyamategeko wakoreye umwanzuro mwiza abantu bashaka kuburana bafite byabayobe baraza nkabibakorera mwuka wera yarakoze yaranyigishije uriya mugabo byatumye nta hantu ntagera ubwo kandi mbonye bikomeye mbona bashobora no kuzaniga nandika ibaruwa nandikira leta inzego z'ubuyobozi zose aho ziri hose nishinganisha mvuze induru ko ngiye gupfa kandi ngiye kwicwa na runaka kandi ntabyo yari yambwiye ariko ndabivuga ndadepoze inzandiko zose navuga nange nicare muhahamure ndishinganisha kandi kuko byaranashobokaga byari binahari hanyuma mu rukiko rukuru ngiye kubona mbona wa mucamanza bamugaruyemo ngo kumwihana kwacu nta shingiro bifite aragaruka aza kutuburanisha arongera aratubaza ngo murongera kunyihana se tuti oya tuti noneho tuburanisha nta kibazo dufite aratuburanisha ndatsinda rwose mu rukiko rukuru ubwo bagiye kumuvunya nzi neza ko urubanza rwarangiye nageze aho sinababwiye yuko nageze aho nkatorokera i Buganda nageze aho ndahunga naratorotse ndahunga nzira ubutaka natanze ariko noneho hari hajemo na kesi yo mu rugo rwanjye mbona impande zose ntaho ntago urumva mbona ntazize narabyaye naziri narashatse hanyuma mbona nta buhungiro ngifite ndagenda ngeze i Bugande hariyo abakristo nayoboye nsanga bafite amatorero baranyikira umushumba wacu nkabwiriza ariko nkasanga kugaruka ibyoroshye imana niyo ariko njya guhaguruka hari ibyo ntavuze imana yasanze sinziriye niyo yambwiye ngo byuka ugende ugiye kwicwa irambwira ngo byuka ugende ugiye kwicishwa ibyuma cyangwa uburozi ngo kandi uyu muri kumwe ntagukunda ngo kandi habana abakundanye imana iramburira ndambwira giti mu jisho mu mirenge ya muhazi ntingiye kuvuga ubutumwa ibugande ndagenda mara igihe nsenga imana nyibwiye ngo ntahe irambwira ngo oya ngo uzataha mbikubwiye urangije amasengesho y'iminsi ibiri ndayasenga imana irambwira ngo haguruka ugende nkaburana namara kuburana nkongera nkaguruka nkagenda nkongera nkaza nkabura igihe cy'urubanza cyagera nkongera nkagenda
rugendo rwanjye rwa mbere rw'umusaraba ndibuka ibugande aho nageze ndasenga ndavuga ngo mana nunkize urubanza rw'akarengane ukangiza kugenda mpunga umugore nzagushima mpiga umuhigo ndahiga avuze ko nzajya kwishimira oya ngo urukwavu nirwo imbwa zirukankanye ngo rugeze ahantu ruraterekera ngo ruti ryangombe rya mama nimbona nkizi zimbwa n'aba bahige ryangombe nzamuha isuka akagoronya muha isuka nyabirungu muha isuka ngo nuko rugiye kubona rubona rurarokotse uwo munsi ngo rurangije ruravuga ngo harya ngo ryangombe isuka akagora ifuka nyabirungu ifuka ngo agamagembe rwose ngo nagaba kame ngo ntago nifitiye buriya umuntu iyo ibintu bikomeye ashobora no guhiga n'ibyo adatunze nanjye nuko byangendekeye ndagenda ngeze ahantu umukecuru umwe asabira akazi ahantu kuva mbayeho nta muntu nigeze nita bose ngo bose ngo bose ngo none se bose kuva mbayeho nta muntu ariko ibugande nise umuntu bose nitaga nanjye bose nanjye nsaba akazi bampa akazi kandi ubwo mfite abana biga buhamya ni burebure mfite abana biga barambwira papa ubu tuzakomeza kwiga ubwo mu mashuri bakaba abanyabwenge ariko bagatsinda ntibajye kwiga itore kugeza umwe nari namubwiye ko ari buze ariko ntiyaje ari ku ishuri yamwe ngo ariko se papa ngo kwa tubwiye ngo Imana yarakubwiye ngo umutabazi wawe ari mu nzira za ngo ubagezeye ngo wabucura kandi yarafite ubwo imyaka 15 mutoya mfite abana bane b'abakobwa arambwira ngo reba ngo umukobwa mukuru peace bamwirukanye muri compassion umupasteur ngo buriya yankoreye ikintu kibi umupastor anyirukanira umwana muri compassion yamurihiriraga mbura niti kimujyana ku nyundo ngeze aho mpamagara directeur wo ku nyundo nti kandi ubwo ariga mu wa gatandatu agiye gusoza akampa umunziga nkajya mbyuka mu gitondo nkambara nk'ugiye ahantu ngo gushaka amafaranga nkazenguruka nkatepo nkirirwa ku gasozi nicaye nabyagera nimugoroba nkata ati papa ati se hari ahantu waronse ni hari ahantu ngiye kwegura ntagiye ntibazakubeshye ngo nari mfite ibigeragezo ngo ndasenga cyane buryo ujya kuvuga batarabona iyo ubasha kubumbura ntago uba wagerageje ubundi urageragezwa n'akanwa kakaziba n'amagambo ntuvuge buryo nibakubwira ngo yari afite ibigeragezo arasenga ayiwe uracece kukaziba ukabura ndibuka igihe kimwe ndyamye narabyutse saa 8 z'ijoro nubika umutwe ku nzu ndavuga ngo mana nasengeraga abasazi mbabarira ntasara nanjye bakaza kunsengera mbabarira nanjye bataza kunsengera nasaza kishi njya gusenga ahantu mu ishyamba ryanjye ngezeyo ndara mu mwanda ariko ndabyuka Imana irambwira imbwira amagambo yambwiye 94 ngo ni ngo Yeremiya 37:7 irambwira ngo ayi uwo munsi urakomeye ngo nimubaririze mwumve ko hari umugabo ugira ibise byo kubyara nk'umugore uri kunda ngo uwo munsi urakomeye nta wundi umeze nkawe ngo ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo ariko Yakobo azakirokokamo ndavuga inti ndabwiwe kubukeye nsubirayo nsenze Imana irambwira ngo ninjye mu cyumba cya ADEPR ivuganye nanjye nakuva mvuye muri ADEPR nari nasubirayo ngezeyo umuhungu umwe abwiriza ku babembe 10 nuzura umwuka we nini ndasubijwe ukuntu batabawe ngeze mu rugo ninjoro ngira inzozi ndota umuntu ajya gufata umugisha arawuhusha mbonana igihe ufashe yerera iyo ndose hari igihe iyo ndose ndavuga nti nkubisemo simbucije kandi niyo nguhishuriwe ndavuga nti ndaguhishuriwe singuhushije ni nk'umwambi w'ubumara ntabwo wawucika ndavuga nti ndarose ni ubwo mu gitondo ubwo hari hashize ibyumweru bibiri abandi barafunguye abandi baragiye mu ishuri peace ari mu rugo mu gitondo numva sosiyare w'umurenge arampamagaye kuko abayobozi yaba abacamanzi kabarondo yaba komanda wa polisi yaba gitifu w'umurenge bose bari bazi ibibazo byanjye twaraganiraga bakarira uzi gitifu wajya kumfungura urusengero muri cya gihe cy'amasuku twaragiye turaganira arambwira ngo pasiteri ugenda wisengere ya arira kuko yari azi ibibazo byanjye byaba ibyo imyenda impurubuka ntafite yo kugura ishati ntafite yo kugura ibishya ahubwo ibya kera ari byo nongera nkasubirayo bakabigabanya
kongera nkambara sinari nzi uko nasaga ubu nibwo bambwira bati icyo giye wari igitare nta mavuta gufata nagera ku maduka najya kubona nkabona abogoshaga cyangwa abacuruzi nkabona n'abakiriya barasohotse ndi muri kaburimbo nkabona ngo bakareka kogosha bagasohoka bakarebanye nabaye umusitari naganira n'abantu navuga inti nitwa kabanda ngo niba kabanda ngo ibyawe ngo yenda rabyo nkasanga ndazo wasanga nina hari abanzi Yesu ashimwe cyane nuko reka ngaruke kuri rwa rubanza sosiyari narose sosiyari arampamagara urakoze cyane erega yewe umuntu aba yavuze byinshi noneho sosiyari arampamagara ngo paste ufite umwana wiga tekinike ushigaje ibihembwe bibiri ngo arangize ati Global Fund irashaka gusezera kandi irashaka gusiga yishyuriye abana bashigaje ibihembwe bibiri ngo basoze secondaire hanyuma igasozanya nabo nindamufite atohereza amazina n'amafoto imana ntintabaye ngo kuko peace yize arangiza secondaire ari amatike Global Fund isoza ku bwanjye insorezaho kubera imana aha ngarutse rero abakobwa banjye nkabafata mbakoresha amasengesho y'iminsi irindwi guhera ku muto kugeza ku hasi nabwira mwitature tuvuge buri wese avuga icyifuzo afite buri wese busaba umugabo ashaka buri wese n'uwo imyaka 15 mwese muvuge ko abakobwa banjye tubwizanya ukuri ni inshuti zanjye cyane tubwizanya ukuri cyane ku buryo tugenda mu muhanda abantu baravuga ngo wa mugabo iyo utagira abakobwa wawe uba wariyahuye cyangwa warasaze kandi koko bambere buriya nkunda abakobwa kandi nabihereye ku bakobwa banjye abakobwa ni beza abakobwa banjye bambereye beza nkunda abakobwa banjye kandi nabo ni inshuti zanjye noneho turangije amasengesho y'iminsi irindwi umukuru uzi ikintu Imana yadukoreye Imana ijya kumusubiza umuntu anguza amafaranga ntawe ujya anguza ngo munyamwime kandi abanyishyura ni bake ariko sinzi guhakana ndamuguriza barambwira bati uriya muntu ukugurije arambura ngira ubwoba kandi nari muhaye amafaranga menshi ariko naho Imana yashakaga kubacisha igisubizo na Samusoni ati mu muryo havuyemo ibyo kurya umunyembaraga havamo uburyohe mwumve noneho araza ashuka n'umukobwa wanjye amuha telefone amuhaye telefone arebyemo abona nimero z'umuntu wo hanze naho ni umusore aramwandikira ati ndashaka ngo tubishuti urukundo ruvuye aha noneho ngiye kubona mbona mwohereje idolari ijana ejo amwohereza 50 ejo amwohereza ijana erega dutangiye kubaho ya jambo ngo umutabazi wanjye ari mu nzira za urukundo rukomeze ntikomereze aho mana fatiraho bisa amamega yashira nkamuhi yanjye mvuga tereta ngira umwana w'umukobwa uzi kwihangana niyo yivumburaga yarariraga ati ndapfa n'inkubura ati ndapfa karira nkahunga agiye nanga umuntu ubabara nanga kubona umuntu ubabaye ngahunga uwo munsi sindare mu nzu kubera ko yararagarira nkarara mu rusengero buhoro ngiye kubona mbona ubukwe burabaye aragiye ubukwe buraba mbona aragiye bwabaye ku itariki enye z'ukwa karindwi 2021 ari ku wa mbere nibwo twabukoze ubukwe bwiza ntasubiramo uko bwari bumeze namwe murabyumva ku wa gatandatu buriri ndere giye bagenda ubukwe bwabereye Kigali ku irebero ndabera amakosa abanutse hano rwose ko ari ya Kicukiro ahantu heza cyane ahenze cyane
imana murayizi jo ndi pisi yarambwiye ngo ariko papa ngo umutabazi wawe ubu nturamubona nesha cacakashane umutabazi yaraje yesa shimwe umuntu ngo baramututse ngo yabyaye abakobwa gusa arangije anababyaye waka ukurikira aravuga ngo amwitabaza ubagira ngiye kora mbona nundi nawe ararambagijwe wa gatatu akobwa keza barakareba barakarambagije none reka ngarukiraho ngaruke ku rubanza rero ubw'Imana neza urubanza ubwo rurakomeje nubwo urubanza tugarutse ku muvunyi umuvunyi ngiye kora mbona nyuma y'umwaka nyandikiye yuko ubujurire bwa wa muntu butemewe butaye agaciro ari nagera se aho biteye ubwoba reka nze mbabwire aho nageze hano hanyuma ngiye kona mbona nari nzi ko birangiye njye kumva numva ku rwego rw'umuvunyi barampamagaye ngo tuzahurire mu mudugudu mu baturage umuvunyi agarutse hehe mu baturage araza nikoreye igikapu cy'ibimenyetso ndagenda mburanira nawe mu baturage buri imana iyo ishaka kukweza ikwereza aho bose babibona n'abaturage bashukaga usoma bya bimenyetso byose umuvunyi aramubwira ngo uru rubanza ntabwo tuzasubiramo ntawe uzaruburanisha aramuhakanira yuko atsinzwe ntawe uzarusubiramo mwumve rero ingorane nahuye nazo aragenda yumvikana n'uwari umugore wanjye umugore bandika ibaruwa y'injyana muntu yuko ibyaha byose amusaba imbabazi yuko twamuriganije nanjye akanshyiramo na Kayitare twese bapanga ibaruwa barayandika no kwa noteri barayisinya ajya ku muvunyi ati dore mbonye ingingo nshya ndasaba ko urubanza rwanjye rutangira bundi bushya noneho mbonye ingingo nshya ikimenyetso gishya nisanga noneho umutangabuhamya umushinja ari umugore mbwira abantu ntimuze mujye kureba uko umubyeyi anshinja urubanza rega rusubiye ububisa turongeye ubwo kandi niko imyaka ishira nka ya mvura yo kwa Nowa ngo nuko iminsi ihita vuba ubwo tugeze muri 2020 kuva 2014 tuburana tugeze muri 2021 turimo kuburana tujya mu nkiko tuva mu nkiko tujya mu nkiko turagiye umugore ahagaze hariya bamuha ijambo ati ngiye mucamanza ubwo ureba ndashaka kwigira mu ijuru ati niyo mpamvu nihanye ngasaba uyu mugabo mureba imbabazi uriya mureba wicaye hariya ni igisambo gena twahemukiye uyu mugabo tumwaka urusengero ubwo inzu ye mbera byombi neza arabishinda ariko kubera ko nari mbizi ariko Imana itera amapfa itera naho bahahira uzi ikintu Imana yari yarakoze yamuteye kugira ngo dutano ahamagara yari yarabanje guhamagara abantu ngo ndashaka gutandukana n'uyu mugabo ndavuga inange ndabyemera turagenda urwo rubanza ruba divorce yarabaye urwo rubanza ruba hariha undi muntu twaburanye nawe amuhama kuko yarazi ko tutumvikana aragenda mubera umutangabuhamya ndongera ndabatsindana narwo ubwo icyo kimenyetso mba nacyohereje mu rukiko mfata ibimenyetso byose urubanza rwashojwe rwa divorce fata rwa rundi rwashojwe rwaho yagiye kunshinja nabwo banyangirije akajya kumutanga umugabuhamya fata inzandiko yari yaranditse zose ndazerekana dore uyu muntu tukibanya uko twaburanaga tugifatanije ariko tukimara gutandukana dore biyunze ku mu kwa kane kwa 2019 urubanza rwa divorce rwatangiye mu 2018 nibwo biyunze ubwo rubanza ndongera ndabatsindana bose urubanza mba ndarutsinze umugabo bagiye mu rukiko rw'ikirenga ajya mu rukiko rw'ikirenga sinabimenya ko rwagiye mu rukiko rw'ikirenga ngiye kumva numva umucamanza wo mu rukiko rw'ikirenga mbona ejo bundi kuri 30 z'ukwa munani nari napfushije mukuru wanjye bambwiye ngo mukuru wanjye arapfuye ngiye kumureba kwa muganga numva eta civile arampamagaye ngo pasite ngo bya ngo za manza zanyu zo kumuvunyi ziragarutse ayiwe nari ndi mukurira ndizwa n'umuvandimwe numva marira aragiye umutima ngo hubu
umuntu yarampamagaraga numva yuko ari imanza mpamagari kugeza ubwo nabaye igikanje ntanajya umuntu yampamagara no kuri telefone numva umutima urandiye ntubu no imanza ngiyemo imana ishimwe cyane amen 2023 imana yari yarigeze kumbwira amagambo ndi mwishuri irambwira imbwira ibindi si ngombwa kubivuga ariko ijambo rya gatatu yarambwiye yarambwiye ngo nta ukuburanya uzagutsinda amen mwabantu pastor online barambwiye ngo barifuza kuzagaruka none kabivuga neza murumva yagaruka kwa kanera cyangwa reka dusoreza hari imana neza yesa ashimwe urubanza rwo nubundi nari nshoje imanza kurizo 30 ngiye kureba nsanga urubanza nanone umuvunyi yongeye yarwanze haleluya yongeye yarwanze ubwo icyo ncumbikishije ni gute nisanze none urwa rusengero rugarutse mu maboko yanjye reka mbesoreje aho rwa rusengero amen ubwo nabyo si imibabwiye ariko tuzabivugaho ukunda imana yampaye urusengero nkarutsindira nari nahunze nahungiye muri EPR narahunze nahungiye mu matorero mpunga imana ikangarura nisanga umurimo w'imana imana ibahe umugisha murakoze mubane n'ubiteka amen amashimeshi twakomera Yesu amashimeshi